Mwiriwe neza abakurikiye God Grace TV. Uyu munsi twabateguriye ibishya bishya gusa gusa gusa. Twagarutse na Mr Villa MC. Umeze neza? Salama papa. Ndakubona. Umeze fresh se? Ndakubona urahumura pe. Amahoro ni amahoro, ndahumura sha. Umva urahumura. Reka dusuhuze abantu bose badukurikiye. Ase, Hmm? reka tutarabasuhuza, turi buze kubasuhuza nari. Yego. Tukiri aho ngaho, ijambo bita guhumura, si guhumura ni parufe uba wisize, ni amavuta uba wisize, jye ririya jambo sinzi. Okay, abantu mwese, abantu bose barimo kunyita ngo urahumura. Nyine ndahumura nyine. Ngo ndahumura, ngo ibiki n'ibiki. Umva, God Grace TV, abayikurikirana bose nabo barahumura. God. God Grace TV ya. Ako kantu gakunda kunjoboka buri munsi. Umva, bimenyere mu gitondo, saa 6, ku mugoroba. Kwakirwa ku gitangazamakuru God Grace TV. Umva, ntabwo ugomba kubyibagirwa God Grace TV. Naribi kabisa, nanjye nda. Ariko by the way, ndabona usa neza. Next. Ninde wakwambitse? Yohana kabisa, niyambitse. Niyambitse. None se nawe harya ngo uri umusore w'imanzi, nta muntu se ukwambika? Reka nkubwize rero, nkubwize ukuri, umusore ukiri imanzi rwose. Ese ngo uracyari imanzi? Ese nta n'umuntu ushobora kukubwira ko wambaye neza? Benshi barabimbwira. Benshi barabikubwira. Wawe nanjye ndabikubwiye rero, ya umeze neza. Okay. Ya, asante sana. Okay, ngaho dutange dusuza ba bantu bacu. Turabasuhuje. Iyi aha ni hehe? Peace. Okay, nanjye ndabakunda cyane. Aha ni kuri God Grace TV. Dusohoje abantu bose barimo kudukurikirana. Ubu turi na live. Bose barabizi. Ntabwo nari mbizi. Umva, ubu tuba turi live. Abantu baba Se ko namwe mubizi nyine, tuba tuza dutwika twika. Ni ukubahereza ibyabo. Hagenda hashya nyine, tubahereza ibyanyu, namwe muduha ibyanyu, ubundi hagashya. Ya. Okay. Ya, uyu munsi hari insanganyamatsiko ivuga iti. Wayimenya se? Insanganyamatsiko? Oya, ko utarayimbwira ntabwo ndayimenya. Mwese kuki wari wiyikirije ngo ihigwo? Ibyo ari byo byose, impamvu nikirije ni uko yateguwe ihari. Buriya rero, buriya njyewe iyo umuntu yambwiye ngo wabyumvise, none oya, ntabwo narabyumva, kuko banza ubimbwiye kugira ngo mbyumve. Oya, ariko nibyo, niko biba byumvikanye. Burya ntabwo wavuga ikintu batakubwiye, niyo mpamvu nanjye mvuye nyine kubiceceka, ndavuga ngo ariko kuva wateguye yuko ko turi bube turi aha ngaha kuri televiziyo, byanga bikunze hari icyo wateguye. Alright. Alright. Ya. Okay, reka dukomeze. Uyu munsi hari insanganyamatsiko igira iti: mwese mudukurikiye, comment, like, subscribe and share. Ibitekerezo byanyu namwe turabishaka, buri kimwe cyose turagusubiza. Ko wibagiwe na kakazogera kaba kari munsi. Bagakandeho nako. Ndakubaga kareba. Bato. Okay. Ariko kuri screen ya telefone yawe cyangwa ya televiziyo yawe ukandaho gake, udomeho. Uzana ubuturage, ntabwo ari isuka bimwe bahingisha mu Ntabwo cyaro. ntabwo ari ugukandaho ngo bu. Ntabwo ari isuka. Ya, okay, nimwe bagenerwabikorwa bacu, ni twebwe ni mwebwe mugomba kudusaba ibyo mushaka. Hari abantu benshi bakomeje kugera batwandikira, batubaza ngo ariko ngo kuki ngo mwagiye he? Ngo twagiye he? Wababwiye? Icyo nababwira cyo ni uko duhari kandi duhari kubera mwebwe. Duhari kubera bo, niyo mpamvu natwe duhari, twagarutse. Niyo mpamvu duhari. Ya, rero namwe mva mujye muduhozaho igitutu kugira ngo dukore cyane. Ibyo dukora ntabwo ari ibyacu, ni ibya Ni ibyanyu. Ya, okay, ni ibya nyu. Arega ndumva ariko urimo guhumura. Reka, ngomba guhumura. None se ubu? Ubundi umusore agombye guhumura. Oya. Ubundi urumva umusore agomba guhumura. Agomba Guhumura. Abo dukora bagomba kugira iki? Bagomba guhumura nabo. Ni ukuvuga ngo abantu bose, yaba God Grace TV, YouTube, Instagram. Twitter, Facebook, TikTok, bose abadukurikirana aho hose bagomba kugira iki? Cyangwa ni tipi top? Waya. Ni tipi top. Hari ikiganiro ejo bundi mperutse gukora mvugamo ngo ni tipi top. Ibi ni ibi. Kuvuga TikTok ni TikTok. TikTok. Aha byarananiye, njya kumva nisanze muri tipi top. Ako kari agaciyemo gusa. Hose mugomba kudukurikirana. Ariko hariya wababwiye imbuga zawe bakajya bagukurikirana. Imbuga nkoranyambaga, ni Promise Studio, Instagram, Facebook Promise Studio, Instagram, YouTube Promise TV. Ugomba gusangaho MC DJ Villa. MC DJ Villa. Villa. Ukeneye Buragenda nakwemera cyane. Ukeneye DJ Villa, niba murakurikirana aha ngaha muri aka kanya, wamusanga kuri Promise TV. Okay. Mwebwe ahandi kuri comment, nushaka umbwira ngo mukuzanire iwawe mu rugo, ndagushyira ku bitugu nguterure ngugeze he aho wari. Ntabwo wambasha, ariko uzi ukuntu ndi umusore ubundi. Reba hano, reba hano. Ariko rero ubanza ujye ugera muri gym, ariko ndakurusha. Ariko wowe uko byagenda gute kose n'ubundi ndimo. Sha, ariko rero reka nkubwire, urimo ubundi njyewe urumva bajya bambwira ngo ndi umusore bishogore w'ibikaka n'ibituza nk'ibyabo. Ngo gute, ngo gute, ngo oya, none se ngo byagenze bite? Nyine bajya bambwira, ntabwo ari njyewe wibwira, uri umusore w'ibishogore w'ibikaka n'ibituza nk'ibya Aburahamu. Ariko rero bagiye kuvuga ngo ndikina. Aya nanjye nikanzemo. Kandi dore uruzingo. Oya. Uruhanga. Nanjye nikanzemo. Kabisa, oya, nanjye nikanzemo. Nikanzemo tu. Okay, murakoze cyane. Mukomeze mukore subscribe kuri iyo channel, ni iyanyu, nta bandi igenewe uretse mwebwe. Ni iyanyu kabisa. Course. Murakoze cyane, murakoze cyane, Imana ibagirire neza.